In the Middle East, Iran's axis of terror confronts America, Israel, and our Arab friends. Muburasirazuba bw'isibwo hagati imitwe iterabwo biterwa inkunga na Irani irarwanya Amerika, Isirayeli n'inshuti z'Abarabu. Izi ni intambara ziri kurwanya iterambere ry'ikiremwa muntu. Ni intambara zihanganishije ubunyamusozi n'ukujijuka kwa muntu. Ni intambara hagati y'abarya basingiza urupfu n'abandi bari kurwana no kuramira ubuzima. Ariko rero kugira ngo imbaraga z'abaharanira iterambere ry'ukubaho kugira ngo zitsinde, Amerika na Isirayeli bagomba guhaguruka bakarwandira hamwe. Kubera ko mu gihe twaramuka duhagurutse tukarwandira hamwe, akajya kadutera kariko kose turatsinda, hanyuma bo bagatakaza, bo baratsindwa. Nshuti zanjye, uyu munsi ndagira ngo mbahamirize ikintu kimwe, ko byagenda kose intambara tuzayitsinda. Something very simple happens: we win, they lose. And my friends, I came to assure you today of one thing: we will win. None se deri ikinyamakuru cyitwa ngira ngo cyaba ari ikinyamakuru cya leta ya Irani, IRNA News, kirashingira kuri uriya musirikare wo mukomanda wiciwe muri Gaza Strip, mu majyaruguru ya Gaza Strip, yitwa Giyoav Nezri w'imyaka 25, wabaga muri yari company commander muri brigade ya 52, ngira oya brigade ya 141 batayo ya 52. Bari kuvuga kuri izi nkuru ze niho bavuze ko Isirayeli kuva yatangira kwishora muri izi ntambara, ubaze uhereye kuri cya gitero cyo ku itariki 7 z'ukwezi kwa 10, imaze gutakaza abasirikare 30,000, ikavuga iti abasirikare 30,000 ni inshure nke z'igiteranyo rusange cy'abasirikare Amerika yatakarije mu gitero mu ntambara yarwanye muri Iraq mu gihe cy'imyaka Iraq na Afghanistan. Imbunda bamaze kubona ko ntacyo zabagezaho, niyo mpamvu batangiye kuganira ibiganiro ndetse no gushaka uburyo bashyira ku gatuna mbwenu ubifitemo inyungu nyinshi kurusha abandi, ariwe Iran. Nimamara kumushyira ku gatuna mbwenu araza kwemera kuganira noneho bashaka amahoro. Yego. Mu magambo yakoreshejwe na Nasola, yavuze ngo intsinzi iri guturuka muri orizo turayibona, ariko muzabibwirwa nuko muzumva umuborogo w'umwanzi duhanganye nawe, muzabona ukumanika amaboko kwe, nibyo bizabibemeza. Kandi we will not scream, twebwe ntabwo tuzaboroga nkabo. We will continue, we will sacrifice, tuzakomeza kurwana, tuzakomeza kwitangaho ibitambo, kandi tuzatanga buri kimwe cyose gishoboka kugira ngo dutsindure urugamba. Hirya y'ibyo kandi nta biganiro bishoboka hatarashyirwaho agahenge. Nanone ndabasuhuje kandi reka mbatashye amahoro mbere ya byose. Nitwa Bavuga Neza Jonathan. Uyu munsi tugiye kuganira, hari impfu z'abasirikare bane ba Isirayeli, harimo ndetse n'umuofisiye wakomeretse ku rwego rukomeye, hakaba n'undi nawe wari umaze iminsi amaranye igikomere yakomerekereye ku rugamba muri Gaza. Ku ruhande rwa Isirayeli, abo ngabo bitabye Imana. Impande zombi harimo Leta Zunze Ubumwe z'Abanyamerika bakomeje gukumira ngo abashaka kwihorera babyihorere, abarimo Roni bamwe ahubwo ngo bari guhambirizwa nko muri Gaza, by'umwihariko aho Isirayeli yavuze ko igiye guhagarika n'imfashanyo zajyagayo. Ibyo hamwe n'ibindi nibyo tugiye kuganira hamwe na mugenzi wanjye Derek Mugabo. Derek, wiriweho? Neza. Namahoro. Namahoro rwose. Amakuru yiriwe mu binyamakuru n'umwuka mu karere k'Uburasirazuba bw'isi bwo hagati ameze gute?
Duhere muri Israel nuko nyine ejo twavuga ku nama y'umutekano cyangwa se inama y'abaminisitiri yagombaga guterana kugira ngo igire ibyo yigaho mu byo yagombaga kwigaho hari harimo kuba bakwemeza kwirukana uriya muryango uriya shami rya Loni ikorera muri Palestine rishinzwe gufasha abakuwe mu byabo kubavura kubaha ibiryo yari hamaze n'iminsi bakareba rero uburyo ngo baryirukana haba ari muri Gaza ndetse no muri West Bank ndetse no mu burasirazuba bwa Yerusalemu yewe bagombaga rero gutera itegeko rihagarika ibikorwa by'uriya muryango bakanatora haba muri imbere mu gihugu cya Israel haba mu duce turimo Gaza West Bank ndetse n'uburasirazuba bwa Yerusalemu ibyo byose rero iyo mishinga iyo uko ari ibiri bayemeje ariko muri iyo nama n'ubundi havugirwamo ikintu gikomeye cyane havugiwemo ikijyanye no kongera kureba uko bababaza Irani kubera yuko bavuga ko yitwara nk'aho itababaye kandi bagomba kwisunikira mu biganiro byo kurangiza intambara mu majyaruguru y'igihugu cya Israel yego Irani rero babona ari umukandida mwiza wo kuba yakwemera kujya hagati y'ibiganiro byahuza Leta Zunze Ubumwe za Amerika Irani Israel ndetse na Hezbollah ubwo n'ubuyobozi bwa Libani kugira ngo barebe ukuntu bashyiraho ingabo zihariye zitari iziriya za Roni cyangwa kongerera ubushobozi za Roni hakaba hari ahantu hashyirwa umutekano ukomeye ariko Israel yo icyifuzo cyayo ni uko ari hagati kuva ku mupaka ugabanya igihugu cya Libani ndetse kugenda ukagera kuri ya nyanja cyangwa uriya mugezi wa Litani mu majyepfo ya Beirut hagomba gushyirwa ingabo z'igihugu runaka yo ikaba yasabaga yuko hashyirwaho ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikaba arizo ziharinda kugira ngo Hezbollah igireka kuguma kubatesha umutwe ibyo rero nayo ni yari ingingo yarebwagaho uburyo bakongera gusunikira Irani kuba yaza muri ibi biganiro ngo bagire icyo babyumvikanaho yego isukirana muri ibi biganiro nta kindi ni uko ngo bongeye gutekereza uburyo bakongera kugabaho igitero nacyo cyakwitwa icyo kwihorera ngo kubera yuko babona itarimo kumva neza impamvu itemeye neza yuko ibyo byakozwe mbere byagize icyo bigeraho yego hanyuma y'iyo nama rero n'ubundi harimo haravugwa n'ubundi rupfu rw'abasirikare wari umaze kuvuga ni abasirikare bane bamwe bakomerekeye muri Gaza umwe yakomerekeye muri Gaza ariko aba bane bo bapfuye uyu munsi hari imirwano irimo kubera ahitwa Jabalia ni mu majyaruguru ya Gaza aho ngaho muri iyi minsi Israel yashyizemo ingufu muri operasiyo yabo yitwa manika amaboko cyangwa upfe manika amaboko cyangwa upfe rero ni operasiyo nshya Israel yashyizeho kuva yamara kwica Sinwar icyo gihe yemeza yuko abarwanyi ba Hamas bose bagomba kumanika amaboko utayamanitse agapfa icyo gihe rero biba ngombwa ko ubwo abahari bamanika abahari b'abaturage bamanika amaboko Israel ikamenya ko berekeza abanze kumanika amaboko bahita bitwa abarwanyi niyo mpamvu ubona barimo kubica ari benshi ku minsi yatambutse twagira ngo tubone imibare iri hejuru cyane uyu munsi nabonye bavuga ko 90 aribo bapfuye abarenga 90 yego bavugaga hagati ya 60 muri Israel bavuga hagati ya 60 na 70 hanyuma mu bindi binyamakuru by'abandi bakavuga hagati ya 90 kuzamuka Times of Israel nayo yanditse 93 yego ubwo rero urumva Israel nyine operasiyo yari ikomeje harimo mu majyaruguru naho ahitwa bahita Beka mu burasirazuba mu kibaya cya Beka mu burasirazuba bushyira amajyepfo y'igihugu cya Libani naho harasiwe ibitero bya Israel byishe abagera kuri 60 ayo niyo mukuru yiriwe muri rusange nanone indi nkuru twakita nkuru mwakariya karere ni iy'imikwa ry'umuyobozi sekretari jenerali wa Hezbollah Naim Qassem wari umaze imyaka hafi ngira ngo ubwo noneho yaba iri kurenga 30 ku mwanya w'ubunyamabanga wungirije uyu munsi akaba aribwo Hezbollah yatangaje ko aribwo yagizwe umuyobozi hari uwatekereza ko kujya muri uyu mwanya mbere na mbere bisobanuye urupfu Muhereye aho ngaho rwose kujya muri uyu mwanya uhita uba umukandida w'urupfu wishwe n'igihugu cya Israel ibyo kandi tukabishimangira nta gushidikanya kubera ko byavuzwe na minisitiri w'intambara cyangwa minisitiri w'ingabo w'igihugu cya Israel Yoav Galant bakimara gutora uyu muyobozi cyangwa se kumumenyekanisha
agaci akanama gatora muri muri Hezbollah bakita Shura Council akanga kandi ko gashinzwe gutora abayobozi baricara bakareba abahari bakareba ukwiye cyangwa ushoboye kuba yajya muri uwo mwanya kamaze kwicara rero kaje gusanga uyu mugabo Naim Kassim ari inararibonye ari umuntu uzi Hezbollah kuva yavuka kuko buriya mu nama yabaye mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na kabiri yiga ku bijyanye no gutora no gushyiraho uyu mutwe wa Hezbollah uyu mugabo yari arimo dore ko ari n'umugabo wavukiye muri kino gihugu cya Libani buriya yavutse ahagana mu myaka y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu na gatatu akurira mu gihugu cya Libani mu murwa mukuru wa Beirut hariya muri ya ntara yaho ya Basta Tahita iyo ntara niyo yakuriyemo akurira mu gihugu arakizi neza kandi n'ababyeyi be buriya bakomokaga mu ntara zo mu majyepfo ya Libani cyane cyane iriya ntara ikunze kwibasirwa n'ibitero bya Israeli yanabakiye hanyuma rero bigeze nko muri za mirongo irindwi n'icyenda uribuka ko aribwo hazaga inkubiri ya Islamic Resistance cyane cyane mu bihugu birimo igihugu cya Irani yari ivuye mu bihugu birimo za Kazakhstani iri no mu bindi bihugu bigiye bitandukanye rero iyi leta iyobowe cyangwa ya kisilamu ya IRGC nibwo yajyagaho imaze kujyaho ideoloji cyangwa imyumvire yabo igenda ikwirakwira mu bihugu bigiye bitandukanye birimo na Libani icyo gihe noneho uyu mugabo Naim Kassim icyo gihe yari afite agashaka gato baremenye cyangwa bahanze mu gihugu cyabo ngo gashinzwe kurwana gashinzwe gushaka uburenganzira cyangwa kurwanira uburenganzira bw'abasilamu b'abashiya babaga mu gihugu cya Libani icyo gihe ako gashaka ko bari barashinze abantu bari barakamenyereye ku izina rya Amal hanyuma ako gashaka baza kukavamo muri mirongo irindwi na kane ahita nyine yifatanya muri nyuma y'imyaka itanu n'umurongo irindwi n'icyenda ahita yifatanya na IRGC batangira kureba ukuntu bagenza cyangwa barema ikintu cyagarura cyaba ari kinini cyarengera uburenganzira bw'abashiya hanyuma baguma bakivaho kuva muri mirongo irindwi na kane kugera muri mirongo irindwi n'icyenda hanyuma mirongo irindwi n'icyenda baguma gushaka imbaraga n'ubufasha hirya no hino kugira inani kabiri ubwo bakoraga iriya nama iriya nama yemeza kubaho kwa Hezbollah hanyuma iriya nama imaze kwemeza kubaho kwa Hezbollah bayitorera umuyobozi icyo gihe umuyobozi wa Hezbollah yitwaga Abbasi Ali Musawi uyu Ali Musawi ni nawe waje kwicwa buriya muri mirongo icyenda na kabiri nabwo yishwe n'ibitero bya Israheli byagabwe aho yari ari muri Libani bamwambura ubuzima bamaze kumwambura ubuzima ka kanama n'ubundi ka Shura Council karicara kemeza Nasrallah nk'umuyobozi mukuru n'ubundi wa Hezbollah amaze kwemezwa atangira kuyobora kuva icyo gihe muri mirongo icyenda na kabiri kugeza ejo bundi ku itariki makumyabiri z'ukwezi kwa cyenda ubwo bamukuraga mu mubiri kuva icyo gihe rero Hezbollah yari itarabona umuyobozi bose bari bakivuga bati se dushyire hondi ariko uyu nguyu Naim Kassim yari asanzwe yungirije yatangiye umwanya wo kungiriza umuyobozi mukuru wa Hamas hakiriho uyu nguyu witwa Abbas Ali Musawi muri mirongo icyenda na rimwe kuko we yapfuye icyenda kabiri hanyuma amaze gupfa ntibyaba ngombwa yuko bahita bashyiraho uyu ngo amusimbure ahubwo bahita bashyiraho Nasrallah hanyuma yaguma ari umusimbura kuva icyo gihe mirongo icyenda na rimwe kugera uyu munsi yari akiri umusimbura ubwo bamwemezaga nk'umuyobozi w'ikirenga wa Hezbollah ndetse bakavuga yuko rwose ari intsinzi ikomeye kuko ni umwe mu bantu bayizi kuvivutse kugera uyu munsi bakizera ko rero ngo agiye kuzamura ibendera ryabo cyangwa ibendera rya Hezbollah haba mu gihugu ndetse no hanze y'igihugu buriya ibendera akenshi na kenshi baba bavuga imyumvire ndetse n'ibyo barwanira kuba babikwirakwiza no kubyumvisha abaturage haba muri Hezbollah muri Libani ndetse no hanze yaho icyo rero wambazaga niba ahise aba umukandida w'uko agiye gupfa icyo kiri obvious kirumvikana nta no kukijyaho impaka kuko minisitiri w'intambara za minisitiri w'ingabo w'igihugu cya Israel niko yahise avuga yego Sheikh Kassim aherutse kuvuga ko ngo nta mwanya n'umwe w'ubuyobozi muri Hezbollah udafite uwurimo ndetse aravuga ati ubu ngubu nibwo dufite imbaraga kubera imbaraga twakuye mu rupfu nubwo bo batabyita urupfu ahubwo bakabyita ngo ni uguhorwa Imana ati kubera imbaraga twavomye mu guhorwa Imana nibwo ubu ngubu dukomeye agera no ku rwego aravuga ati I can see the victory in the horizon intsinzi ndayibona ihinguka mu bicu cyangwa mu mpinga z'ibisozi ariko aya magambo
wayahuza kuko nibigaragara kuri tele yababona ko byasa kose Hezbollah yaba yifitemo agatege Isirayeli na Hezbollah ibyabo bizarangira bite Israel na Hezbollah byabo ukuntu bigomba kurangira Israel nayo imaze muri iyi minsi imaze kuva ku itariki ya mbere kugera uyu munsi ku itariki ya mbere z'uko kwezi kwa 10 kuko nibwo yakajije ibitero byabo byo ku butaka ndetse n'ibyo mu kirere nubwo yari isanzwe ibagabaho ibitero bito bito yego ubwo mva nyine nk'igitero cyahitanye na Farara ku itariki ya 27 bazirindwe z'ukwezi kwa 9 ndumva ni nacyari igitero cya Israel ariko ibitero bikaze byo ku butaka no mu kirere byatangiye ku itariki ya mbere z'uko kwezi kwa 10 icyo gihe Hezbollah yari imaze gutakaza abayobozi guhera mu kwezi kwa 7 mu kwezi kwa 7 ubwo bicaga Shakur bamwiciye muri Syria kuva icyo gihe abayobozi bakuru ba Hezbollah bagiye bapfa byagiye kugera kuri Nasrallah hamaze gufa 15 bakomeye n'abandi bagenda bapfa nyuma yabo ariko Hezbollah ntigeze yemera yuko irimo ciwe intege cyangwa se ciwe ingufu ariko izo ni imvugo za politiki kuko ubundi buriya igituma Israel irasaba abayobozi ntirase nigene ngira se buri Hezbollah wese nuko izi yuko kurasa umuyobozi bifite icyo bivuze haba ari muri morale y'abasirikare haba ari muri ibyo na migambi haba ari mu bikorwa byagombaga gukorwa kuko buri umuyobozi ashinzwe gutekereza agahereza abayoborwa ibyo bagomba kugenderaho ikindi bano bayobozi b'iyi mitwe nibo bakorana n'uriya mutwe wa Quds Force cyangwa se abakiride bo muri Iran bashinzwe guhuza ibikorwa by'iyi mitwe irwana mu nyungu za Iran so bari abayobozi ba Iran buriya mutwe wa Iran bashinzwe guhuza n'abayobozi b'iyi mitwe kugira ngo barebe ikigiye gukurikira cyane cyane mu kurwanya umwanzi wabo Israel icyo gihe rero barimo kuvuga ngo ntacyo bahombye biba ari imvugo ya politiki kuko guhomba ko barahombye kandi cyane hanyuma ikibazo wabaza guti ibyabo bizarangira bite Israel yamaze gutangaza yuko icyo yashakaga muri Libani yakibonye ndetse igiye gukora y'abasirikare bayo ariko ko si ukuri ahubwo nuko ibona ko intambara irimo kurwana itarangira mu gihe uwo barimo kurwana atari bakabaye barimo kurwana igitekerezo rero gihari nuko bagiye gukura ingabo zabo uwo bari kurwana si bakabaye barwana yego ari kurwana na Hezbollah yakabaye arwana nande bakabaye barwana na Iran kuko Iran niwe gitera yego Hezbollah ni kiri mu pesa okay so gitera baramujyaho cyangwa ikibi mutera baramureka ari free na gitera bihugu cyo yisanzuye yindegembe ikibi mutera bagiye kubanza bamureke bajye kwishakira gitera bamubaze bati uremera yuko dushaka amahoro cyangwa ntabwo byemera yego mu mboni z'abantu babona bose barabona yuko Israel iri rugamba irabona rutarangira nta nubwo rwarangiye uyu munsi cyangwa ejo nta nubwo yanarutsinda kuko kuvuga ngo yafashe ibirindiro bya Hezbollah hano aha ngo yafashe ibirindiro bya Hezbollah hano aha ibyo ntabwo bizaruzira ni gucisha intwaro zayo haba ari muri Siriya haba ari ukuntu abayobozi baza indege ziza n'ibikoresho ziraza zikajya muri ambasade ya Iran muri Beirut zarangiza ibyo bikoresho bikava muri ambasade ya Iran bikinjira mu biro n'ubugenzuzi bwa Hezbollah icyo gihe bikagora Israel kurwana n'umuntu uhora abona ibikoresho kandi bidashobora gushira kuko igihugu cya Iran ntabwo ari igihugu gikennye ku buryo cyabura intwaro icyo gihe rero byasaba Israel kwataka Iran cyangwa kuvugana na Iran nubwo bataba bataka mu buryo bw'intambara bashobora gushyiraho uburyo bwa diplomasi bakajya mu biganiro bakareba ukuntu bashyiraho inzira yasoza iriya ntambara kuruta kuyirwanisha ibisasu kuko ibisasu ntacyo bizamara ikindi Hezbollah ntabwo ari umutwe ufite ibirindiro idahiye gusa ngo birangire bityo ni umutwe ufite n'abaturage b'abanyaribani bawurimo bawumva bawemera so kugira ngo urangize uwo mutwe byagusaba kurangiza n'abo baturage ibintu bitapfa gukunda nanone rero hano bigasaba Israel gushyiraho uburyo bwa diplomasi ibiganiro kugira ngo barebe ukuntu bashyira iherezo kuri iki kibazo kuruta kuguma gusunikisha imbunda imbunda bamaze kubona ko ntacyo zabagezaho niyo mpamvu batangiye kuganira ibiganiro ndetse no gushaka uburyo bashyira ku gatunambwenu ubifitemo inyungu nyinshi kurusha abandi ariwe Iran nibamara kumushyira ku gatunambwenu araza kwemera kuganira noneho bashaka amahoro yego mu magambo yakoreshejwe na Nasrallah yavuze ngo muzu insinzi iri guturuka muri horizon turayibona ariko muzabibwirwa nuko muzumva umuborogo
w'umwanzi duhanganye nawe muzabona ukumanika amaboko kwe nibyo bizabibemeza kandi we will not scream twebwe ntabwo tuzaboroga nkabo we will continue we will sacrifice tuzakomeza kurwana tuzakomeza kwitanga ibitambo kandi tuzatanga buri kimwe cyose gishoboka kugira ngo dutsinde urugamba hirya y'ibyo kandi nta biganiro bishoboka hatarashyirwa hagahenge hanyuma rero abo muri Yemen nabona nigeze kubona utumwa buvuga ko nabo baba bakoze akantu hari cyo wabibonyeho ubwo abo muri Yemen kibisanzwe barashaka uburyo bagerageje ngo barimo barapanga kurasa yego bakarasa kuri Israel ariko by'umwihariko barashaka kubanza kubabaza inyungu z'abashuti ba Israel nk'uko basanzwe babigenza barasamato acamo muri kiriya kigobe cya Eden ngo n'amazi abatwaye n'amato abatwaye ibicuruza mu murari amazi yo mu kigobe cya Eden abitwaye hirya no hino rimwe na rimwe biza muri Afurika ibindi bijya mu Burayi bijya muri Aziya yo mu burengerazuba hanyuma rero bo bakabitegera mu nzira cyangwa se bakabitega bijya cyangwa bivayo bakabyangiza ibyo rero ni ibisanzwe nta kintu gishya bagiye gukora gusa ariko nanone hano barashaka kwihorera ku gitero Leta Zunze Ubumwe za Amerika iheruka gukoreshamo indege zayo zino ndege za ni indege nshya za bazita D-12 na D-21 izo bazizanye bagira ngo bazisohoye bwa mbere bazohereza muri operasiyo mu rwego rwo kwereka Iran one yuko ahantu hose ishobora kwibwira yuko yashyira ibikoresho yabikorera bashobora kwagira kuko ibikoresho barashe ibikoresho abahuti bari bamaze iminsi mike cyane babunze hanyuma babibika mu buvumo bwari munsi y'umusozi Leta Zunze Ubumwe za Amerika izana intwaro zirimo za iyo ndege nyine yari indege nshya itarakoreshwaho muri operasiyo n'imwe bayizana ihekeza bya bisasu byinjira bikagera mu nda y'umusozi ya GBU 15, 35, 72 ibyo ngibyo nibyo baje baraharasisha biyamanuka bigera hasi aho twakwita ku muzi w'umusozi cyangwa aho uhereye bishwanyaguza ububiko bw'ibisasu byari byabitswemo n'abahuti bahawe na Iran icyo rero kiri ikimenyetso cya mbere kigaragaza ubufatanye bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ingufu zayo mu kwerekana yuko icya mbere ishyigikiye Israel icya kabiri ishobora gushyigikira inyungu zayo zose ndetse icya gatatu ishobora gushegesha Iran aho ibwira yuko yabika ibintu byayo kuko muri uwo musozi no guhuvuma bwari bwarakozwe n'abahuti ntabwo ari igitekerezo cyayo cyaba ahubwo abaterankunga n'abazanye ubwenge bacuha bwenge bwo gukora ubwo buvumo bari abanya Iran ndetse n'intwaro zibitse aho ngaho ari izangara hano rero abahuti barimo baragerageza kubangamira inyungu z'abashuti ba Israel ndetse no gukangisha ibikangisho by'uko bashobora kwataka Israel mu buryo bw'igihe yego Netanyahu ari gusaba $530,000 by'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe z'Abanyamerika ngo ajye gusanisha urugo rwe n'umutekano ubwo birajyana n'uburinzi bw'umutekano ubundi nka minisitiri w'intebe ntabwo yagiraga uburinzi bwa minisitiri w'intebe busanzwe bushyirwaho hari komite ishinzwe gusana byangiritse ku bwa minisitiri w'intebe ariko biterwa n'umubare w'amafaranga uko angana ni ukuvuga ngo ubusanzwe iyo amafaranga ari munsi iyo ari munsi y'amashekeri cyangwa se new israeli shekeli ayo niyo mafaranga akoreshwa muri Israel ubundi bayita new israeli shekeli ariko babihina bakavuga ngo nisi iyo ari munsi ya miliyoni ebyiri zo zayo ngayo ukesheje mu madolari byaba ari $500,530 by'amadolari iyo ari munsi yayo icyo gihe minisitiri w'intebe aba ashobora kwirwariza ariko iyo ari hejuru yayo aramubwira yandika urupapuro akagaragaza umubare w'amafaranga akenewe hanyuma bakamufasha kuba yasanirwa ariko ibi si ubwa mbere bibaye kuko n'ubundi asanzwe abikora no mu gihe gitambutse kugira ngo hari mu mwaka ishobora kuba ryari mu mwaka wa 2022 nabwo yigeze gusaba ari hagati yigeze gusaba amashekeri ari hagati ya miliyoni 3 yego ya miliyoni 3 avuga yuko ari hagati ya miliyoni 3 na miliyoni 10 z'amashekeri avuga yuko ngashaka ko babongeza cyangwa se ibikorwa by'umutekano n'ubwirinzi byongerwe mu rugo
ibinyamakuru icyo gihe byarafakuje n'ubwo amafaranga ari menshi cyane ku bijyanye n'umutekano, kuko yari yanditse mu byari byanditswe byagombaga gushyirwa ku nzu byarimo ibirahuri ndetse n'utundi tuntu, kuko ngo bakavuga ati ibirahuri umufundi n'ibindi byo byatwarayo ngayo, ariko bashakaga nyine ibintu bikomeye. Noneho hano bakanavuga bati ayo mafaranga yasabye icyo gihe niyo yatumye bubaka ibintu bikomeye, ku buryo iriya drone yaje ikikubita ku kirahure igahita igwa hasi nta kintu cyangiritse usibye utuntu duke twavungutse. Rero biterwa n'ubwoko bwa matiriyo cyangwa se ikintu nyine bashyize ku nzu cyangwa igikorwa bakoresheje. Ni ukuvuga ngo nk'uko abantu babizi bazi neza ko hari inzu zitamenwa n'amasasu, bazi neza ko hari imodoka zitamenwa n'amasasu. Iyo modoka ntabwo ari imodoka isanzwe, igomba kuba ihenze kuko iba ikozwe mu bintu bikomeye. Nawe rero kuba yasabye amafaranga, nabonye yasabye ejo bundi akimara kuraswa, kuko yarashwe ku itariki 19 z'uku kwezi. Nyuma y'iminsi itanu nibwo banditse ibaruwa ivuye mu biro bye yerekeza muri minisiteri y'imari kugira ngo bige kuri uwo mushinga wo gutera inkunga iki gikorwa cyo gusana iwe, kubera yuko birenze ubushobozi bw'ayo minisitiri w'intebe agomba kwishakamo. Yego. None se deri ikinyamakuru cyitwa ngira ngo cyaba ari ikinyamakuru cya leta ya Irani, IRNA News, kirashingira kuri uriya musirikare wo mukomanda wiciwe muri Gaza Strip, mu majyaruguru ya Gaza Strip, yitwa Guy Yoav Nezri w'imyaka 25 wabaga muri yari company commander muri brigade ya 52 ngira oya brigade ya 141 batayo ya 52. Bari kuvuga kuri izi nkuru ze niho bavuze ko Israel kuva yatangira kwishora muri izi ntambara ubaze uhereye kuri cya gitero cyo ku itariki 7 z'ukwezi kwa 10 imaze gutakaza abasirikare 30,000 ikavuga iti abasirikare 30,000 ni inshure nke z'igiteranyo rusange cy'abasirikare Amerika yatakarije mu gitero mu ntambara yarwanye muri Iraq mu gihe cy'imyaka ine, Iraq na Afghanistan. Aba basirikare Israel yarabapfushije, irabafite. Umubare w'abasirikare ba Israel bamaze gupfa ubu ntabwo uvugwaho rimwe, kubera yuko abo Israel itangaza baba batandukanye n'ab'ibindi bigo bitangaza, cyane ko buriya Israel ibijyanye n'abanyamakuru yabihagaritse mu kwezi kwa 9 k'uyu mwaka, ubwo yoherezaga abanyamakuru b'abanyamahanga kugira ngo bajye kureba uburyo uriya muryango wa Roni wakoranaga, UNRWA wakoranaga na Hamas n'uburyo bakoranagamo. Icyo gihe nibwo bahamagara abanyamakuru b'imbere mu gihugu cyabo cya Israel ndetse n'ibihugu byo n'ibinyamakuru byo ku rwego mpuzamahanga birimo na Reuters n'abandi kugira ngo bajye gukaza cyangwa gufata iyo nkuru bereke isi uko ibintu bimeze. Icyo gihe rero nyuma yaho batangiye kubana amakuru ku buryo nta makuru yabo yizewe yavuga ngo yasohoye icyo makuru runaka ngo ayo makuru abantu bayakonsome nk'amakuru yizewe 100%, kubera ko nabo nta kundi kuntu babona ayo makuru. Ikinyamakuru nta satellite kigira, kandi satellite iri hejuru ya kariya gace zitanga amakuru ni za Israel na Leta Zunze z'Amerika. So agomba kuba ari amakuru yacishijwemo, yagize ibyo avanwamo mu rwego rw'inyungu za Israel. Yego. Gusa nanone ntabwo twakana ko abasirikare ba Israel badapfa, kuko akenshi babatangaza. N'uyu munsi aba bane barimo gutangazwa, barasanga abandi bane bari batangajwe ku munsi w'ejo bari muri Gaza n'ubundi muri Libani hariyo batatu. Muri Libani hariyo bane abari bapfuye muri Baalbek region, bari bane muri Tyre ari batatu. Yeah. Ariko abo bose bagenda bapfa ushatse ukagenda uterateranya ntabwo wabona uwo mubare bari barimo kuvuga. So abasirikare ba Israel barapfuye, ariko nanone abo bangabo barimo kuzamura umubare bo ku ruhande rwa Irani ndetse n'abantu bandi bo barwana na Israel, ntabwo batubwira uwabo umubare w'ababo barimo gupfa, kuko ababo bagomba kuba ari benshi cyane. Yego. Kuko tugendeye ku buryo bapfa ufashe uruhande rw'abarimo kurwana na Israel bo bapfa cyane ugereranyije n'aba Israel bapfa, nubwo hose bapfa kuko ntawe usangira n'udakoramo. Yego. Okay. Tugarutse kuri ba basirikare bane rero batubwiraga bapfuye. Uko batubwira baratubwira ko harimo kapiteni Yehonatani John Keren
w'imyaka 22 wo muri Moredet harimo staff sergeant Nisim Meitar w'imyaka 20 wo muri Hadera hakaba staff sergeant Aviv Gilboa w'imyaka 21 uvuka muri Nevetsuz Tsuf hakaba na staff sergeant Nawor Haimov w'imyaka 22 wo mu gace bita Rosh Hayini Hayini nibyo aba basirikare bane baguye icyarimwe mu gitero kimwe byagenze gute Israel ntabwo yigeze itangaza uburyo urupfu rwabo rwaje gusa bari muri iriya batayo imaze iminsi hari unit yitwa multi domain cyangwa se unit y'umuzimu ghost muzimu iyo rero ngo ni mbi cyane kandi imaze iminsi ikorera ibikorwa byayo mu majyaruguru yagaza kuva kuri iriya operation nakubwiye dutangira ya manika maboko cyangwa upi yego ahangana ubwo bahise bohereza abantu basirikare b'imizimu kugira ngo bajye gukinyaringa aho abandi bananiye twabita wenda tubite se buriya special force cyangwa sinzi ukuntu twabita ariko ni ba basirikare bakora operation binanira cyangwa zirenze iz'abandi bakora yego aba rero uburyo bishwe mu biravugwa ibinyamakuru bimwe byatangaje yuko batezwe igico baraswa barimo bajya kuri operation abandi bakavuga yuko hari ubuvumo Hamas yari ifite muri kariya gace k'inara yitwa Beit Jahara hari ubuvumo bwari buhari noneho bo baza bibwira yuko ngo Hamas yahunze hanyuma bakinjiramo bahita hari ibiturika byari hafi aho ngaho bihita bituritswa bamaze kwinjira gusanga ibyiza hari amaze kwinjira umubare w'abakeya nubwo hari abandi bakomeretse hejuru batatangajwe ibinyamakuru byo muri Gaza ibinyamakuru bivuga amakuru yo kuri Gaza ibyo birimo gutangaza iby'iyi gusa ariko nanone ibyo bikanavuga nibura abagera kuri 367 ari bo bakomerekeye muri icyo gitero kuko babaretse barabanza barinjira mu buvumo bakigera mu buvumo ubuvumo bwose buraturika yego hari abakomeretse hari n'abapfuye iyi mibare y'abasirikare bapfa gutya ntabwo bizageraho abanyayisirayeli nk'abaturage noneho bakotse igitutu leta yabo bakayibwira bati sigahura tumara abantu uyu munsi hari abagerageje kwigaragambya ariko ntibyabakundira barimo basaba ko Israel yareba uburyo yavuga ku kijyanye no guhagarika intambara ikanavuga ku kijyanye no kugarura imbohe ibihugu birimo ibihuza ni igihugu cya Qatar n'igihugu cya Misiri biravuga yuko birimo kugorwa cyane no guhuza abano no guhuza igihugu cya Israel ndetse na Hamas kubera yuko uwafataga imyanzuro ikarishye ku ruhande rwa Hamas ngo ntawe uhari bakavuga bati ufata imyanzuro ku ruhande rwa Hamas ntawe dufite nubwo Leta Zunze za Amerika yatangaje ko gupfa kwa Yahya Sinwar byari ibintu byiza cyane kuba byafasha ibihugu byombi kugera ku mpera cyangwa se gusoza ino ntambara ahubwo nibwo byabaye ibi kubera yuko Hamas ntabwo ifite umuntu wo kuyivugira no kuyaganira ngo avuge inyungu zayo mu buryo budashobora guhinduka hano barashaka kuvuga yuko ngo uwafata umwanzuro uwo ari wese kugeza ubu muri Hamas hari ubundi muntu ushobora kuza akavuga ati oya ibyo bivuze turabyanga rero bagakinira umuntu ufata umwanzuro wa nyuma kandi uwafataga umwanzuro wa nyuma baramwishe impamvu urimo kubizana ni iyi abisirayeli barimo barasaba yuko intambara ihagarara bakanasaba yuko abantu babo bataha kugira ngo intambara ihagarare hagomba kuba habayeho kumvikana kw'abarwana abarwana mu majyepfo ni Hamas na Israel mu majyaruguru ni Hezbollah na Israel mu majyepfo rero kubera ko ariho hari ikibazo cy'abafashwe bugwate cyangwa se bajyanywe bunyago irasaba Israel kwiyoroshya ikumvira ibyo abandi barimo gusaba nitabikora gutyo bizagorana kuko bano bahuza ntabwo ari bo bazafata umwanzuro mu gihe abarwana batumvikanye uko kumvikana kwa mbere ni uko babanza bagacecekesha imbunda kandi Israel ntabwo yiteguye gucecekesha imbunda uyu munsi bakimara gutora umwanzuro wo gusohora uriya muryango wa Roni endwa mu gace ka Gaza ndetse no mu tundi duce twose Israel ikontrola abayobozi bari basanzwe bakuriye uriya muryango nk'uyu nguyu witwa Tamara Ali Rafai uyu nguyu ni usanzwe awukuriye ni umugore w'umunyapalestina uyu yavuze ati ibintu Israel ikoze ni ugushyigikira ethnic cleansing cyangwa se kwica byo kumaraho abanyepalestina yego barashaka kubicisha ibisasu abasagutse ibisasu bakomeretse babura aho bivuriza bace ababonye aho bivuriza cyangwa se batanakomeretse bicwe n'inzara yego kwirukana uwo muryango ni ugushaka kwicisha abantu baniza ni ukuvuga ngo Israel iracyafite inzira nyinshi icishamo
zo kuba yakwirukana abaturage b'abanye Palestine muri kare gace ka Gaza ndetse no mutundi duce yagaryemo ibitero. Noneho bakavuga bati ntabwo Israel yiteguye gucecekesha imbunda. Niba iteguye gucecekesha imbunda, Hamas nayo nta biganiro yiteguye kujyamo igihe kiraswaho, kuko n'ubundi ntabwo waganira n'umuntu urimo kukurasaho. Bamucecekesha imbunda tuganire. Niba Israel n'ibikozwe bivuze iki rero? Bivuze ko Abisirayeli ibyo barimo gusaba, barimo barasaba opera, barimo barasaba uburyo bwa nyuma mu gihe uburyo bwa mbere butarakora. Hano duhora tubisubiramo tuvuga ngo ingingo ya Israeli yarimo kuganiraho na Hamasi batigeze bumvikanaho, izindi ngingo zose bari bazumvikanye bagera ku ngingo ya 15, 16 iranga, 17 iranga, 18 iranga. Izo ngingo eshatu nizo zikubiyemo Israeli gukura abasirikare bayo muri Gaza, ubwo ni ceasefire cyangwa se gucecekesha imbunda. Nizo zikubiyemo kutongera guhiga abayobozi ba Hamasi. Nizo zikubiyemo guhanahana imbohe. Guhanahana imbohe niyo ngingo ya nyuma, izindi zabanje. None n'iya mbere Israel ntiyemera gukura ingabo zayo muri kiriya gihugu, muri kariya gace ntibyemera. Iya kabiri yo kuvuga ngo ntizongera guhiga abayobozi ba Hamasi, urabona n'aba Hezbollah batigeze bagira cya kindirect muri biriya bitero byo kwita kizirindwi. Wamaze gutorwa bahise bamugira bamushyira mu bakandida bagomba gupfa. Ubwo se aba Hamasi noneho bagabye ibitero ngira ngo mu kwezi hari mu kwezi kwa gatanu, yego, ubwo Israeli yivuganaga uriya muyobozi umwe mu bakozi b'uyu muryango wa UNRWA wari waragaragaye mu bitero byo ku itariki zirindwi z'ukwezi kwa cyenda. Icyo gihe uyu muyobozi wa Roni Antonio Guterres yarapostinze mu kwezi kwa gatanu aravuga ati undi mukozi wacu nawe yiciwe muri Israeli. Mm-hmm. Ariko Israeli ihita igaragaza uyu mugabo nyine bamwita Muhammad Abu Itiwi, bamugaragaza nk'umuntu witabiriye ibitero byo ku itariki zirindwi ndetse agaragara mu mashusho ari ku cyicaro gikuru cya UNRWA hariya muri Gaza, arimo atoteza Abisirayeli bari batwawe bunyago. Noneho hano ndashaka kukwereka uruhare rwa UN muri ibi bibazo, nkakwereka noneho uruhare icyo Israel isingiraho yanga kuva hariya, nubwo bifite bwuko iramutse yavuye yateza ibindi bibazo. Noneho na Hamas nayo ikabikoresha nk'ingingo yo kuvuga ngo nimutahava ntitubaho abantu banyu, kandi mugacecekesha imbunda ntabwo tuzumvikana. Ibyo Israel nayo itazemeza. Ni ukuvuga ngo aya mahoro rero cyangwa se kuguhagarika intambara kugera kuri izi ngingo zose bizagorana igihe Hamas itaratsindwa cyangwa ngo Israel yemere yuko igishaka itazabigeraho. Israel imaze kubona ko igishaka itazabigeraho, icyo gihe yakwemera gucecekesha imbunda ikumvikana. Ariko mu gihe gifite igitekerezo cyo kuvuga ngo reka dupushinge, reka dusunike bano turabatsinda ejo cyangwa ejo bundi, ntabwo amahoro azagerwaho. Hanyuma se uyu mukuru wa Roni Antonio Guterres wabonye ko n'ejo bundi muri Ukraine nabo bavuze ko ngo nabo ari persona non grata, ntiyemereye kuhagera. Sibi nibo barabibonye. Ariko wabihuza n'ibi byo muri Isirayeli ibiri kuba kuri Roni, nabonye mu binyamakuru nka Ari Jazeera bavuga ko byanagabweho ibitero hari abishwe. Mu by'ukuri ntabwo ibingibi ari ibyo biri kuba icyarimwe, no mu gihe bari kuvuga ngo Amerika nayo iri gutakaza igihagararo n'icyubahiro yari ifite mu ruhando mpuzamahanga. Izo ntambara zombi ziri kuba, ariko Amerika igakomeza gutsimbarara ku kuba mu bitugu bya Isirayeli. Mu by'ukuri Amerika ntabwo yaba iri gutakaza cya kintu twari tuzi ko muri priority zayo harimo kurinda igitinyiro n'igihagararo cya Amerika. Ubundi biterwa igitinyiro n'igihagararo cya Amerika biterwa na perezida uriho icyo gihe, bikanaterwa n'urwego rw'imitekerereze mu bijyanye n'icyo twita negotiation. Ubundi umuhanga mu biganiro aba ari umuhanga aba ari umuntu nyine ushobora kukumvisha ikintu niyo waba utacyumva. Yego. Icyo gihe rero ubwo bushobozi bwonyine bugirwa n'abantu bakoze ubucuruzi. Niyo mpamvu wabonye mu bihe bya Donald Trump kuva muri 2016 kugera muri 2020 yashoboye kuganira n'abantu Leta Zunze Amerika itanatekerezaga ko izigera iganira nabo. Yego. Yahuye na Putin baraganira, yahuye na perezida w'igihugu cya North Korea baraganira, ndetse akandagira no ku butaka bwa North Korea nk'iminota mike yarongera avayo. Bino bivuze iki? Kuba uzi kuganira no kumvisha umuntu. Icya mbere, ibihugu bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'igihugu cya North Korea ni ibihugu bitumvikanaga kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu
ubwo ino bihugu byagabugaga intambara bitaje gushoza babiciwemo kabiri imwe kajya rugundi kajya hepfo Korea yijuje Leta Zunze za Amerika ko ariyo yabigizemo uruhare hanyuma kuva icyo gihe ntabwo bigeze bumvikana nawe rero imyaka yariciwe kuva muri 50 igihe cyo magana cyenda 50 kugera 55 intambara yarangiraga noneho kuza kugera uyu munsi muri 2016 ubwo Trump yajyaga ku buyobozi yarangiza agashobora kunegosiya akumvisha Kim Jong-un yuko bashobora guhura bakaganira iriya ni intambwe ikomeye cyane byaba mu bijyanye no gushaka amahoro byaba mu bijyanye no kugaragaza igihagararo cyawe nk'umuntu abantu bakora business barabizi ko ushobora kumvisha umuntu ko ashobora kugura ikintu ucuruza nicyo kintu cya mbere gikomera mu bucuruzi ni ukuvuga ngo kugira ngo winjije ni uko ugomba kuba washoboye kumvisha wa muntu yuko ikintu ucuruza kimufitiye akamaro Leta Zunze za Amerika rero abantu ntibigura urugero ku itariki 22 z'ukwezi kwa kabiri mu mwaka 2022 Leta Zunze za Amerika yohereje Visi Perezida wayo ariwe Kamala Harris kugira ngo ajye kuganira n'intumwa zari zaturutse mu gihugu cy'Abarusiya bari bagiye mu gihugu cya Rasha mu Rusiya nyine baje guhurira mu gihugu cya Poland kugira ngo baganire ikirene gishaka kujya muri NATO kandi Uburusiya bukaba bwabyanze nibura ikirene niramuka ikomeje guhatiriza harabi ese Uburusiya bwo burasaba iki kugira ngo ibyo birebweho byasabaga umuntu uzi kunegosiya uzi kumvisha nibura ikirene kutajyamo cyangwa se Uburusiya kudatera bakareka ikirene kajyamo Uburusiya ntibutere bitewe n'uko wumvishije Uburusiya impamvu cyangwa se bakumvisha ikirene kutajyamo bijyanye n'igihombo gishobora kuyibaho iramutse igiyemo icyo gihe Kamala Harris byaramunaniye nyuma y'iminsi ibiri gusa Uburusiya buhita butera bityo hano ni impamvu za nyine ngiri iminsi ni uko Leta Zunze za Amerika kugira ngo isigasire igihagararo cyayo n'igihe kizaza ikeneye umuntu uzi kunegosiya uri ku rwego rwa Trump yego abantu batazi kunegosiya nibo bajya bayishyira mu bibazo ibuka mu gihe cyo 1991 ngira ngo 91 mu ntambara yayo na Afghanistan wibuke 2003 kugera 2011 muri Iraq icyo gihe perezida wari uriho muri 2003 yari John W. Bush gahunda ye yari intambara kurasa buri kivuze kurasa ariko icyo gihe Leta Zunze za Amerika yatakaje abasirikare kugera n'uyu munsi ngo itaratakazaho ariko nanone itakaza icyubahiro kuko nko muri Afghanistan yaratsinzwe muri Vietnam yari yaratsinzwe gutsindwa kwa Leta Zunze za Amerika bisobanuye nyine gutakaza igihagararo ku ruhando mpuzamahanga ibyo rero biterwa n'umuperezida ushyira inyungu utazi ntabwo navuga ngo ntabwo azi ubwenge bwo kunegosiya ahubwo bimusaba kuba asanzwe amenyereye ibintu bijyanye no kunegosiya cyane cyane ukunegosiya kuruhanyije ukorwa n'abacuruzi kuko buriya umuntu wakwingingiye kugura ibyo acuruza kugera wumvise yuko ugomba kubigura ntabwo yananirwa kukumvisha yuko ugomba guhombera mu byo ugiye gukora cyane cyane birimo ibyitwa intambara intambara yashenye ntabwo yubaka iyo rero wibwira yuko ugiye kugaba umuntu w'igitero ukibwira ko we azahomba we n'uhombe ibyo ngibyo biba ari ibintu bigoranye kumva Derek reka dusoreze kuri uyu mubare w'abapfa muri Gaza Israel ku rwego yiyemereraho abantu k'abantu 93 bapfuye umunsi umwe ibinyamakuru birimo Al Jazeera byo birageza no kwijana na 40 nahubwo byanze bikunze muri Gaza uyu munsi ashobora kuba habaye ikintu kidasanzwe ikinyamakuru CNN icyo kiravuga ngo icyo kintu kidasanzwe ingabo za Israel ziri kujya kurwanira mu baturage zikabakora cya kindi bita human shield yego IDF kukiri kwikinga mu baturage batarabayo n'ubundi ntabwo IDF ntabwo ngo irimo kwikinga mu baturage batarabayo kuko icyambere yego ikinyamakuru kirimo kuvuga gutyo banze urebe imyumvire y'abaturage muri kariya gace ka Gaza ku ngabo za Israel ni iyihe icyambere barazitinya yego iyo utinya umuntu ushobora kumwereka kumwubaha cyangwa se ukamuhunga yego ntabwo rero keretse Israel babaye bavuga ngo irabashimuta ikajya irishyira hagati bamwe ikabashyira imbere abandi ikabashyira inyuma nawe ubundi bano baturage bo muri Gaza iyo babonye ingabo za Israel barahunga abashoboye bakamanika mu kugira ngo bataraswaho kubera ko ikibazo gihari ni uko abantu baturage bo muri Gaza ahubwo baba barimo Hamas none ingabo za Israel zabacaho zizi yuko ari abaturage basanzwe zamara kubatera umugongo bakaraswaho ba bantu bari basanzwe wabaciye ubona basanzwe wenda barimo
kugira ibyo bakora bisanzwe wamara kubatera umugongo bakaraswaho icyo gihe rero ingabo za Israel icyo zakoze nuko aho zibonye abaturage barenze babiri niyo yaba ari umwe bamusaba kumanika amaboko bakamusaka bakamujyana ahantu bizeye yuko aho ngaho ahari ari gukura intwaro zo kubarasaho so ntabwo ari ingabo za Israel zirimo gukoresha abantu baturage nka human shield cyangwa se kubakoresha nk'ubwihisho ahubwo ni ingabo n'abasirikare n'abarwanyi ba Hamas kuko abaturage bo muri Gaza batinya ingabo za Israel ndetse baka harimo gutinya no kubaha icyarimwe yego okay Derek Mugabo reka tugushimire ku musanzu wawe no kudufasha ngo abantu bacu badukurikira kuri Longa Nasiyasa uyu munsi bamenye uko ibintu byiriwe byifashe mu burasirazuba bw'isi bwo hagati aho twavuga ko uyu munsi hari hari amakuru menshi ugereranije n'ikindi gihe wakoze cyane yego nange nakoze cyane yego nitwe kugushimira Derek ni koko uyu munsi hari hirwa makuru yisumbuye ugereranije n'ikindi gihe niba bakubwira ko mu majyepfo ya Israel bakaba bavuze muri Gaza ko hapfuye abaturage bagera ku 140 reka dufate hagati ya 143 dukurikije imibare iri gutangwa n'impande zinyuranye abari ku ruhande rushyigikira Hamas ari ama proxy abari ibinyamakuru bya Al Jazeera nibyo muri Irani biri ku ruhande rw'ari ama proxy zirantambara abo baravuga ko ari abantu 140 abari ku ruhande rwa Israel ibinyamakuru bya Israel ubwabyo biremera abantu 93 byanze bikunze urupfu ruri catastrophic rurahari ikiri nanone uri ya muyobozi Naim Kasim wa Hezbollah wagizwe umuyobozi munyamabanga mukuru secretary general wa Hezbollah nacyo nayo nindi nkuru n'amagambo yavuze nyuma tawatekerezaga ko umuntu ashobora kuza muri uriya mwanya ngaza avuga impfuza abasirikare ba Israel bari kwikuba kwa ruriya rwego ari kuriya mubare wongewe abasirikare 30 muri Israel ibihumbi 30 muri Israel byaba ari ibindi birasaba kuzareba cyakora niba hari umuntu wigeze ubona ahantu hari statistique igiteranyo rusange cy'abasirikare Israel y'ubwayo yemerera nk'abasirikare bazi gutakaza muri iyi ntambara muzayiduhe muzantungira utoki turebe kuko nanone twabo twagendera kuri statistique za barwanya bo bavuga ko Israel imaze gutakaza abasirikare 30,000 burya mu ntambara usanga buri wese yivuga amacumu nyine kwivuga amakuru y'ubutsinzi ku rugamba nitwe bavuga neza Jonathan dushimira uruhare rwanyu mu kudukurikira nibwo buryo bwiza bwo kugira ngo natwe mutureme mw'imbaraga turusheho gukomeza gutegura kugira ngo dukomeze kuganira kuri aya makuru bityo tujye tumenya uko isi iri kwitwara nta wamenyeje nejo bundi burya hano televiziyo y'igihugu hano mu Rwanda niyigira isiroga ivuga ngo icyambere ni amakuru yafite ukurusha amakuru akurusha ubukire nitwe bavuga neza Jonathan bugira amahoro kandi nyagasana bahibyiza